Muraho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubagezaho amakuru akabaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Rukoko mu murenge wa Rubavu ni mu karere ka Rubavu aracyagaragaraho ikibazo cy'amavunja, bakavuga ko biterwa n'ubukene bukabije. Nabo mu karere ka Gasabo umurenge wa Kimironko mu kagari ka Bibare, umugabo uzwi ku izina rya Ngabo yakubise umwana witwa Mutarambirwa Isaac maze hakizwa na polisi, nyuma yaho yatangiye kumukubita avuga ko intego yari ukumwica. Hanze y'u Rwanda ubwo Senegal yatangiraga ibikorwa byo gukingira abaturage bayo icyorezo cya COVID-19, perezida w'iki gihugu Macky Sall nawe ari mu bakingiwe. Nawe perezida mushya wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yemeje ko abasirikare b'igihugu cye aribo bagabye igitero ku birindiro by'inyeshyamba zo muri Irane, izi ziba muri Siriya ku munsi w'ejo ku wa kane. Ikaze mu makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola, ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibya mpuzamahanga ndetse n'ibyambukiranya imipaka ruherereye mu karere ka Nyanza rwongeye gukomeza kuburanisha urubanza rwa Paul Rusesabagina, Nsabimana Kariste Sankara n'abandi 19 baregwamo ibyaha bifitanye isano n'ibikorwa by'iterabwoba bakekwaho. Urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibya mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka bwemeje ko inzitizi yibura bubasha yatanzwe nta shingiro ifite, ndetse bavuga ko bafite ububasha bwo kuburanisha Paul Rusesabagina ndetse banzura ko iburanisha rikomeza. Gatera Gashabana yavuze ko umukiriya we ahise ajuririra icyemezo cyafashwe n'urukiko, aho yagize ati ubujurire butanzwe kubera iyo nzitizi, itegeko rivuga ko ubujurire butegereza kuburana mu mizi, ati byaba byiza ko byandikwa ko tujuririye iki cyemezo. Ubushinjacyaha bwahise buvuga ko nta mpamvu n'imwe yatuma ubusabe bwa Paul Rusesabagina ruhabwa agaciro nk'uko muri sisiteme harimo imyanzuro kandi akaba nta nzitizi zagaragajwe. Naho ku bijyanye n'umwirondoro n'ubwenegihugu bwa Paul Rusesabagina byongeye kugarukwaho, aho umwunganira Gatera yavuze ko ikibazo kijyanye n'ubwenegihugu ngo kizasobanukira ahandi. Mu gusubiza ubushinjacyaha bwavuze ko mu bizakosorwa hatarimo kwemeza ko Paul Rusesabagina atari umunyarwanda. Naho ku ruhande rw'abareganwa na Paul Rusesabagina, abo basabye guhabwa ubutabera bwihuse. Paul Rusesabagina usanzwe wunganirwa na Maitre Gatera Gashabana yagize imbere y'urukiko yunganiwe n'uyu mugabo, ariko mu ikipe imufasha mu bijyanye n'amategeko yongereho Maitre Rudakemwa Felix. Ibyaha biregwa Paul Rusesabagina harimo kurema umutwe w'ingabo utemewe, kuba mu mutwe w'iterabwoba, gutera inkunga iterabwoba, ubwicanyi nk'igikorwa cy'iterabwoba, itwarwa ry'umuntu ritemewe n'amategeko nk'igikorwa cy'iterabwoba, kwiba hakoreshejwe intwaro nk'igikorwa cy'iterabwoba, gutwikira undi ku bushake inyubako ndetse n'ibigenewe gutwara abantu cyangwa ibintu nk'igikorwa cy'iterabwoba, ubwinjira cyangwa kubwicanyi nk'igikorwa cy'iterabwoba, ukubita no gukomeretsa ku bushake nk'igikorwa cy'iterabwoba. Ndetse kuri uru rukiko rwatangiye kumva inzitizi z'abandi baburanyi arimo uwitwa Nsanzubukire uyurembye wasabiwe by'umwihariko, aho umwavoka we yavuze ko ubuzima bw'uwo yunganira butameze neza ngo agorwa no guhagara igihe kirekire ndetse akeneye kwitabwaho byihariye. Ibyavuye muri uru rubanza muraza kubikurikira mu makuru yacu ataha. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Umwe mu baturage batuye mu kagari ka Rukoko aho ni mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu baracyagaragaraho ikibazo cy'amavunja, bakavuga ko ngo biterwa n'ubukene bukabije bafite, bagasaba ko bakagombye ngo gufashwa byibura bakabasha kubona bimwe mu bikoresho by'isuku. Remi Ngabo Nziza yavuganye n'aba baturage. Abana barwaye bafashwe n'icyo kibazo tubajyana ku gihundira buzima kegira icyo kidufasha. Mugezi ndagira ngo ubwize ukuri, ikibitera nanone ni ubukene. Nduzagihishe ni ubukene. Turagira ngo twasaba imiyoborere y'akagari ikajya ikamanuka ikagira hasi ikareba abaturage bakagira ibyo bafashwa
ibyo bigashira ndaya mavunja mu yarwara bitewe n'iki ngiye kugwara mavunje nagagwaye ruko ndi muzu ngiye nyine ndabane mfite ubwo rero nyine bwabaye ubukene kurangiye nyine kurara hasi ku butaka wewe rero mugomba kuduheza turaryama ubwo rero ingabo n'inzu ndawuhumvite ubundi nyine hari igihe cyubagaho uri wenyine wibana ukabura n'igice cyo kujya kuvoma amazi wajya kumugeza amazi nta gice rugira ubwo bikaba warara udakarabye niba ufite n'akambaro ukabura uko ukamesa ukazategereza igihe cy'imvura izagwira akaba ariho ugafura ukabona ukajya aho abandi bari nyine uyu mwanda kugira ngo ucike haboneka ingunga abantu bakabona agafashanyo nyine ko kujya kagurwa ngisabune n'utuvuta two kwisiga nabo bakagaragara ng'abandi bakabona n'umwambaro twabateguriye munyemerere tuyakomereze mu ntara y'amajyepfo aho umuturage witwa Ngezahayo Amoni utuye mu karere ka Ruhango avuga ko kuba afite abana babiri batagaragaza igitsina cyabo nyakuri ngo bimubangamira we n'umuryango we ngo ndetse abaturanyi bagakomeza babavugaho amagambo atabashimisha kuri ubu bakaba basaba ubuyobozi ndetse n'abagira neza kubagoboka ngo babashe kubona uko bavuza abana babo Mauro Samson arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye Ngezahayo Amoni ni umuturage utuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Nyamagana mu mudugudu wa Bwangacumu uyu mugabo usanzwe ngatunzwe no gukora imirimo irimo guhingira abandi ndetse n'indi aho akora amafaranga yo gutungisha umuryango we mu muryango ugizwe n'umugore n'abana batatu avuga ko ngafite ikibazo cy'abana babiri bafite uburwayi bukomeye kandi bamaranye igihe Munezero Yivi n'umwana ufite imyaka itanu naho Mukunzi Yanika akagira imyaka ibiri nkuko suba byarabisobanurire BTN TV ngaba abana kuva bavuka ngo bafite ikibazo cy'uko batagaragaza igitsina cyabo aho utabasha kumenya nimba ari abakobwa cyangwa se ari abahungu nubwo bwose bo babafata nk'abahungu iki kibazo mfite abana babiri bagaragaza ko ari abahungu mbari kuko njye mbita abaho ariko mu bigaragaza ko ari abahungu bijyanye n'igitsina nta na kimwe bagaragaza ni ukuvuga ngo bo uko bimeze aha kabaye mbega mu kugaragaza igitsina habaye nk'aho ari igitsina cya gikobwa ariko hagati hagafungutse umwanya wa gikobwa haryamo agatsina ka gihungu ara hagaragaza cyagikobwa n'igifunguye karyamye mu gafatamo ara cyaka gihungu n'igafunguye ari ni cyagikobwa n'igifunguye ubwo munsi ubwo hagana munsi aho yakitumiye harimo kandi kenge gato akangana nakurushinge niko agerageza kunyariramo akomeza avuga ko ngo nyuma y'aho aba bana bavukanye iki kibazo yagerageje kubavuza baza guhabwa transfer bajyana mu bitaro bya Kanombe niba abasha kuvurizwa boherezwa Faisal ariko ntibabona ubushobozi bwo kubavurizayo ahitamo kubasubiza mu rugo ahebera urwaje ngira ngo nabyaye umwana wenda ikinyabibiri wa kabiri n'abavutse avukana icyo kibazo ku buryo urubanza rwabayorerera kwa muganga bambaza ngo ese uwa mbere wundi namwise nshingiye kuki ndarangije ndababwira nti ngewe ntabwo mwandenganya kuko umwana yavukiye amumbwira ko yabyaye umuhungu namwise ngendeye ku cyo mwambwiye muganga arambwira tuyi rero ntabwo twakwemerera kumwita izina icyangombwa ni uko ugomba kujyana uyu mwana ukamujyana i Kanombe bakabanza bakamenya icyo ari cyo bahise bampa transfer yihuse nta na ambulance bampaye transfer kuko bari basezerewe mu bitaro nditegera maze kubagezayo uyu mukuru ibizamini byaranze i Kanombe bambwira ko bizagaragara rwa Faisal ambwira ko rwa Faisal mituweli dakorayo ubushobozi bwanjye nubwo nakoreraga kuri mituweli nta bushobozi bundi nabona bungeza rwa Faisal ndavuga nti reka ntaho ubwo ngubwo Imana izabikora ikindi kintu Ngezahayo Amoni ndetse n'umugore bavuga ko ngo kuba bafite iki kibazo bibabangamira dore ko ngo rimwe na rimwe babwirwa amagambo mabi na bamwe mu baturanyi babo bavuga ko ngo baramutse babonye abagira neza bakabafasha kuvuza ababana byabafasha cyane dore ko ngo ubuzima babayemo bugoranye cyane si ibyo gusa kuko kandi ngo basa n'inzego z'ubuyobozi kubagoboka ntabwo ipfunwe ryo ryabo ntabwo babimbwira ahubwo babimbwira ngo nimugende mujye mutubwira abana kuko ntabwo mwebwe mumeze nk'abana bacu nyine turabyakira none se ko nta kundi umuntu yabigenza babyumva ntabwo byabura ko gutera agahinda kuko iyo bitantera agahinda mba naragerageje kugira ko nshaka ubundi buzima wenda nkagira ukundi mbagenza ariko nasanze kubivuga ni nayo mpamvu ntagerageje kubivuga cyane imyaka y'imyinshi igashira kuko nagerageje kubivuga uwo mbibwiye nkabona aranyumvira ubusa
cyangwa se bakanganira baranenga bakanganira ugasanga ni ibintu bageze mbega nk'ikiganiro aho nyuze abana banyu kababwira ngo ni mungo mwebwe ntago muri abahungu rero gena n'abatoje ko bazaza baza nibashaka kwihagarika nabwiye ko bazi muhira ntashobora kwihagarika kugasoza bavuga ko kandi ngo baramutse babonye icumbi byabafasha kuko ngo baba mu kazi gato k'ubukode babana bo n'abana babo ndetse n'amatungo ibishyira ubuzima bwabo mu kaga kidufashije kabana naho tudufasha no kutuvuriza abana ukuri bawe bakoze abaneza amatwi cyo mbasaba n'abandi Imana nibafasha ugize uko yashobora mu bushobozi bwa agize ku Imana yamuhaye yamfasha akagira icyo mfasha nyabura nkagira kwa muganga nubwo ndi mu icumbi naryo nyisaba ubukode ariko yee nicyo numva ngiye nimirije imbere yanjye nubwo nafata abana nkabajyana nkabavuza nkababona ari bazima aga telefone ko gukorera kari muri mobile money harabitse hagize ubugira icyo ashobora gufashaho cyangwa se kugira icyo ambaza kindi kirenze kuri iki MTN yanjye ni 0 7 8 7 7 32 02 02 3 nizo nimero zanjye wagira icyo ashaka kumbaza ngo nkimusobanurire izo nizo nimero nkoreraho umuyobozi w'umudugudu wa Bwangacumu batuyemo yabwiye BTN TV ko uyu muryango wagakwiye kugobokwa maze aba bana babo bakabona uko bahabwa ubuvuzi nagusaba cyangwa se watugereza no ku bandi ubuyobozi bubakuriye urabona ko mu bushobozi no mutaje afite ni muke cyane urabona ko aracumbitse leta yadufasha kugira ngo babavuze ko mitore ya ashobora kuba ayifite ariko mwadukora ubuvugizi wenda mukabavuza tukabavuza ku murongo wa telefoni BTN TV igana n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza Mukangenzi Alphonsine yatubwiye ko ngo nk'akarere batari babashije kumenyera amakuru y'uyu mubyeyi ku gihe ko ntabwo twari tubizi ariko ibibazo byihariye iyo umuntu abigize yegera ubuyobozi bw'inzego z'ibanze tukabasha kumufasha rero ubwo tubimenye turamufasha nta kibazo tutanagira ngo mbwirireho n'abandi uwagira ikibazo cyihariye yegera ubuyobozi ubuyobozi bukamwereka umurongo anyuramo kugira ngo abashe gufasha yenda ndaza kureba ku rutonde ku batagira amacumbi dufite urutonde rw'abaturage badafite amacumbi rero buri mwaka tuba dufite muri gahunda y'akarere ndetse na gahunda y'imihigo ko abo bantu bubakirwa n'ubu hari abo turiho tubakirwa ubwo rero ndaza kureba niba ari ku rutonde rw'abazubakirwa kandi niba ataranarugeraho yarujyaho nawe akazabona icumbi hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana abantu bafite uburwayi budasanzwe basaba ubufasha ariko si ibisanzwe kumva abana babiri bavukana bafite ikibazo kimwe kandi cyihariye dore ko iki kibazo bafite cyo kutagaragaza igitsina cyabo bisanzwe bifatwa nko kuba ikinyabibiri kidakunze kugaragara iyi ni BTN TV Ngendima Ore Samson mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihayire muri iturize ubeho shop niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa lingette amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na lingette bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71 Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugeneye mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Mm-mm-mm-mm-mm-mm.
Papa Sam. Mama Sam, nukuri na urubanza rwagutsinda. Siwe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo Asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu butike atandukanye. Ikirungo Asante ni Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo, kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 4092 64. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Meje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV. Amakuru munyemere tuyakomereza hano mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kimironko mu kagari ka Bibare. Umugabo witwa Habimana Fulgence uyuzwe ku izina rya Ngabo yakubise umwana witwa Mutarambirwa Isaac akizwe na polisi nyuma yaho yatangiye kumukubita, avuga ko amaherezo ari kumwica. Abahatuye bakavuga ko ngo uyu mugabo ariko asanzwe ateye. Ibarushimuwe bihoye iki Kevin Christian yarahatubereye. Mu yandi makuru havugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, ku munsi w'ejo kuwa kane tariki ya 25 Gashyantare 2021, Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko abantu 4 bishwe n'icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda. Ibi byatumye umubare w'amaze guhitanwa n'iki cyorezo ugera kuri 258, ni mu gihe abamaze kucyandura biyongereyeho 110. Ababishwe n'icyorezo cya COVID-19 ni abagabo babiri b'imyaka 58 ndetse na 50, n'abagabo babiri b'imyaka 66 na 58 bo mu mujyi wa Kigali. Itangazo rya Minisante rigaragaza ko mu masaha 24 yashize hafashwe ibipimo bya COVID-19 bigera ku 4,425, habonekamo abanduye bagera ku 110. Ibi byatumye umubare wamaze kwandura ugera ku 18,555.
Tangazo rikomeza rigaragaza ko abarwayi 15 bakize iki cyorezo, ibi byatumye umubare w'amaze gukira bose ugera ku 17,279, no kuvuga ko abakirwaye ari 16,016. Ku barwayi bagiye bagaragara mu bice bitandukanye by'igihugu, umujyi wa Kigali hakuwe 35, mu karere ka Nyaruguru hakurwa 8, Ruhango 7, Rubavu 6, Rulindo habarwayi 6, Rusizi 5, Bugesera 5, Huye habarwayi 5, Nyamagabe hakuwe abarwayi 5, ni mu gihe mu karere ka Rwamagana na Kirehe hakuwe abarwayi 4, mu karere ka Karongi hakurwa abarwayi 3, Muhanga na Nyanza hakurwa abarwayi 2, Gisagara habarwayi 2, Nyamasheke 2, Kamonyi 2, Gicumbi 2, Gakenke 2, ni mu gihe mu karere ka Ngororero na Burera hagaragaye umurwayi umwe. Kugeza uyu munsi abandura bari ku kigero cya 2.5%, mu gihe abakira bageze kuri 93.1%, naho abahitanwa n'icyorezo cya COVID-19 n'umwe n'ibice 4%. Ministeri y'ubuzima igaragaza ko mu bigo byagenewe kwakira abarwayi ba COVID-19 harimo abantu 9 abarembye cyane. Dukomeze twirinde COVID-19. Twinjiye mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda, na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Senegal. Ubwo iki gihugu cya Senegal cyatangiraga ibikorwa byo gukingira abaturage babo icyorezo cya COVID-19, perezida w'iki gihugu Macky Sall nawe ari mu bakingiwe. Perezida Macky Sall yakingiwe kuwa 25 Gashyantare 2021, aho ni ku munsi w'ejo kuwa 4. Ndetse iki gikorwa kikaba cyaranyuze kuri televiziyo zitandukanye zo mu gihugu cya Senegal. Kuva mu minsi ibiri Senegal itangiye ibikorwa byo gukingira abaturage bayo, imaze gukingira abagera ku 4,000, ndetse inkingo iki gihugu kiri gukoresha izigera kuri dozi 200,000 icyaguze mu gihugu cy'Ubushinwa. BBC yatangaje ko Perezida Macky Sall yavuze ko bahisemo kuba baguze izi nkingo kuko batari gutegereza igihe bazagerezwaho izo bahabwa muri gahunda y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku isi OMS, iyi gahunda yo gusaranganya inkingo izwi nka COVAX. Uretse izi doze z'inkingo 200,000, Senegal yatangaje ko mu minsi iri imbere iteganya kwakira izindi doze 6,000,000, izi zizayifasha gukingira umubare munini w'abaturage bayo. Naho perezida mushya wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yemeje ko abasirikare b'igihugu cye aribo bagabye igitero ku birindiro by'inyeshyamba zo muri Irani iziba muri Siriya ku munsi w'ejo kuwa 4. Iki gitero cyahitanye abarwanyi bagera kuri 17, ndetse kinangiza bimwe mu bikorwa byifashishwaga n'imitwe yabo hafi y'umupaka. Joe Biden yemeje ko cyari igisubizo ku gitero inyeshyamba zo muri Irani zagabye ku Banyamerika ngo bari bari mu mirimo yabo muri Iraq mu byumweru 2 bishize, ndetse no mu gace gaherereyemo ambasade yabo. Iki kikaba cyarahitanye umuntu umwe kigakomeretsa abandi benshi. Igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyavuze ko imitwe ibiri cyagabyeho igitero ari iyitwa Kataib Hezbollah na Kataib Said al-Shuhada. Umuvugizi wacyo John Kirby yavuze ko bakigabye bahawe uburenganzira na Perezida Joe Biden, ndetse ko batategetswe gusubiza igitero bagabweho gusa, ahubwo ko bagombaga kubaha gasopo no ku bindi bitegura gukora. Yongeye ati iki gitero cyatanze ubutumwa bwumvikana, Perezida Joe Biden azarinda Abanyamerika bari mu butumwa hanze, ati twabikoze twabigambiriye tugamije kugabanya ibitero bitugabwaho muri Iraq ndetse no mu burasirazuba bwa Siriya. Uretse ibi bitero, umubano wa Iran na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntiwari usanzwe umeze neza na gato, ndetse byahumiye ku murari ubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika bicaga umusirikare mukuru uyu wafatwaga nk'intwari muri Iran witwa General Qasem Soleimani. Ibi byaremye urwango rwa nyarwo hagati y'ibihugu byombi. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha.
Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbibutse ko indi gahunda ya makuru ari ku isaha ya 12 z'umugoroba. Ndetse ku isaha ya 3 hari amakuru ku buryo burambuye nimuze gucikwa. Sinasohoka muri studio kandi ntabibukije ingamba zashyizweho mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Nyaboneka abaturarwanda, abatuye muri Afrika no ku isi muri rusange, turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho, cyane cyane dukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, twambara agapfukamunwa, tugapfuka n'amazuru, ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabe ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi icyorezo cya COVID-19. Nari kumwe nanjye umufasha Fabiola, Imana ikomeze ibarinde.